Leta zuzu mweza Amerika ivuyeyo nanone yibasiye Ubushinwa. Yibasiye Ubushinwa iravuguti mu bibazo dufite kuri iyi si bitangiye gukomerera isi ndetse kimeze nk'icyorezo cya COVID cyangwa se ikindi kirwara gishobora kuza kikazengereza isi. Ati kugeza ubu Ubushinwa nicyo cyorezo ubu ngubu gisigaye ku isi ubona ko ari cyo gishobora kuba gihangayikishije isi kugeza ubu. Amerika impamvu ivuze ibi nibyo ngiye kugusobanurira. Nega ku matwi yawe wiyumvire ukuntu Amerika itangaje ndetse n'ibyo imaze gutangaza none hanone ha mukanya gashize nibwo yari imaze gutangaza ubugome n'ubucuyi bw'Ubushinwa barimo barakorera abantu bose kandi batarobanuye mu buryo bugaragarira buri wese. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni Vidi Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomeza nyakugeza tuyasoje. Nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Niba mwahageze aho ni fresh cyane ntimugerageze guhindura urushinge rwa tele ntimugerageze guhindura urushinge rw'inyakira amajwi zanyu mugume kuri paparazzi ubone mbakubita ikintu cyitwa makuru kuko ni ama episode nabakoreye y'amakuru kugira ngo mbabwire ukuntu isi ibihagaze umunota ku wundi niko bimeze. Ntugerageze kujya kureguma aho ngaho umushyashya ushobora kubujuje kuvumba ndetse ukabuje kuvumba amakuru yacu utarayamenya neza. Gerageza kandi subscribe ntuzongere kujya ucikwa n'amakuru atari hivumbi. Niba ushaka kubeshwa uzajya ujya kumva ayahandi ariko hano twe ntitubeshya tuba tuvuga amakuru nyakuri y'ukuri kandi yizewe. Turihuse cyane twinjiye mu makuru. Leta zuzu umwe za Amerika ivuyeyo nanone yibasiye Ubushinwa. Yibasiye Ubushinwa iravuguti mu bibazo dufite kuri iyi si bitangiye gukomerera isi ndetse kimeze nk'icyorezo cya COVID cyangwa se ikindi kirwara gishobora kuza kikazengereza isi. Ati kugeza ubu Ubushinwa nicyo cyorezo ubu ngubu gisigaye ku isi ubona ko ari cyo gishobora kuba gihangayikishije isi kugeza ubu. Amerika impamvu ivuze ibi nibyo ngiye kugusobanurira. Nega ku matwi yawe wiyumvire ukuntu Amerika itangaje ndetse n'ibyo imaze gutangaza none hanone ha mukanya gashize nibwo yari imaze gutangaza ubugome n'ubucuyi bw'Ubushinwa barimo barakorera abantu bose kandi batarobanuye mu buryo bugaragarira buri wese. Dore rero uko bimeze n'uko nguko murabona bino byuma bijya bipakira imizigo rimwe na rimwe n'igihe ubisanga biba biri ku mamodoka ariko biba bimeze ibi byuma bikunda gupakira imizigo ziba ari nk'ibimodoka cyangwa ari ibimashini biba ari birebire cyane bikunda no kwifashishwa rimwe na rimwe no kubaka amazu ariko cyane cyane bikunda kuba ahantu ku byambu kiba ari kirekire cyane ku buryo gifata imizigo kikajya kiyifata kipakira ku kindi ku bindi byuma cyangwa ku modoka. Ibyo rero ibyo byuma Leta Zunze Ubumwe za Amerika bisanzemo kamera za kabuhariwe ndetse harimo n'ibyuma bimwe bifite rwose uburyo bukoze nka Bluetooth ku buryo ibi byuma biba ku ma beach cyangwa se ku byambu. Ibi ngibi byose biva mu Bushinwa biri mu ikoranabuhanga rikomeye cyane. Nta kindi kintu ngo Abashinwa babishiriyemo ni ukugira ngo baneke abantu ibintu babatwaye ndetse n'ibyo batwara bari babikura ku mazi biba bihambiriye. Ibi byuma bifite mega izi kamera zirimo n'ikoranabuhanga ririmo rifite ubushobozi bwo kuba giteruye ibyo bintu iyo mizigo noneho kigakubitamo ikintu cyitwa gusacinga cyangwa kureba mbega kimeze nka scanner ku buryo iyo giteruye umuzigo byanze bikunze gihita gisikana icyo kintu kikamenya ibintu birimo. Ibi byose babikoze mu ibanga rikomeye mu buryo bwo gukomeza kuneka isi no kuneka ibintu byose abantu baba bari kujyana. Ibi ngibi Amerika bitahuye nyuma y'amezi abiri iri gukora ubugenzuzi bwa bino byuma kuko ngo bari babizi neza yuko mu isi yose bikomeza gusupplyingwa cyane n'Ubushinwa ngo kandi Ubushinwa
Bushinwa Amerika yarabugenzuye irabumenya ikintu cyose bohereza ku bwinshi bakora ku bwinshi byanze bikunze ngo bashiramo ibintu bijyanye n'ubutasi bwabo noneho bikajya bibaha amakuru ati nibi byuma rero byari bimaze kuba byinshi cyane mu isi ndetse ahantu henshi ari Ubushinwa bubitangayo rero nibwo babashije gutahura ko birimo ikoranabuhanga rihanitse ndetse ushobora nawe kubutaruzi yuko haba harimo ibifite kamera noneho biriho ikoranabuhanga rya Bluetooth n'ibindi nk'ibyo ngibyo ku buryo Umushinwa yabyifashishaga bimuha amakuru ku bintu byose biba biri kupakururwa n'ibi byuma ngira ngo akura kumvise kandi ntumbeshye nta ko waruzi utambeshya umenye yuko ibyo byose Umushinwa yabitekerejeho agahita abikora uko nguko ibi rero nibyo byatumye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ivayo ibakubitira mu gafuka iravuga iti aba baginga reka bamenera umuceri nta mpamvu yo gukomeza tubahishira mu bintu by'amafuti nk'ibi ikigaragara Amerika yari imaze nk'ibyumweru nka bibiri ngo irimo kubigenzura yari yarabonye amakuru ariko ishaka kuzakora ibishoboka byose nayo ikishira kayo ikabigenzura ubu rero aho yabikoreye ku bugenzuzi yasanze ibi byuma bikabakaba 280 byose birimo iryo koranabuhanga ndetse ririmo na za kamera ntoya cyane utashobora guhita ubona ibi byatunguranye cyane ndetse Amerika imaze kubibona yuko ibi byuma biba biri cyane cyane ahangaha ku byambo ndetse n'ahandi biba biri gupakira nk'amakamyo bifata imizigo bikayizamura ibyo ngibyo byose Amerika yahise isaba banyirabyo cyangwa ababiguze kubigenzura neza kugira ngo barebe ibintu bikorewemo ati kuko mwebwe nimukomeza kujya mu mandazi Umushinwa arabatwara ibintu byanyu akomeza bireba buri kintu cyose gitambutse bo bagikontrolera muri Beijing rero mube maso abafite ibi byuma bipakira imizigo kuko twatahuye yuko Umushinwa abyifashisha arimo kureba ibintu abantu baba bazanye kandi ibi mu mategeko ntabwo byemerwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yo kubamenera umuceri Umushinwa ntabwo aravayo ngo agire ikintu abitangazaho ariko Umunyamerika we yasabye abantu rwose kwigendesereza cyane kampani z'Abashinwa no gukorana n'Abashinwa niba mwibuka telefoni yitwaga Huawei iyi ngiyi Huawei murabyibuka ibyayo nigeze mbaha inkuru zayo ukuntu abashinwa bari barazikoze ariko buri kintu cyose uvugiraho amakuru yose bayabonera hariya mu Bushinwa ndetse barashize bo haho kugira ngo bazikore bazi kuzicuruza ahubwo bazikoze bafite target yo kugira ngo bajye babasha kumva abantu ibyo baganirira kuri izi telefone nyuma yuko Amerika yabimenye yo yahise yihuta cyane izi sosiyete zabo irazihagarika muri Amerika ndetse n'ibindi bintu byabo byinshi irabihagarika kugira ngo ntibakomeze gukorera mu ubucuyi bwabo cyangwa ubuginga bwabo mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubu ni n'ubugira gatatu nanone Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibasha gufata abashinwa bagerageza kuneka na Leta Zunze Ubumwe za Amerika reba drone va kuri drone none uhite uri wibuka akamashini basanze telefoni yabo Huawei niba mubyibuka neza iyo minara ndumva narabahaye iyo nkuru barasanze ku minara ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahiri hose baragiye bashiraho akantu ka Huawei kabasha gutanga byanze bikunze sinyale mu Bushinwa ari nako katumaga batabasha kurasa za ballistic zabo ndetse na za hypersonic mu gihe bajyaga kuzirasa zarapfubaga akariko gafite sensi idatuma zirasika ibyo byose murabyibuka Amerika byose yagiye bitahura ibona ko ari Abashinwa baba babikoze nyuma rero iki kije vuba ubwo ni inshuro ya gatatu Amerika itahuye Umushinwa yuko ari icyorezo ngo ndetse cyaba kimeze nka COVID kugeza ubu ngubu Amerika yo ikomeza ibwira abantu kwigendesereza cyane ibintu by'Abashinwa ndetse kujya babigenzura mu buryo bushoboka bwose kandi si n'ibyo gusa n'ejo bundi mu Bwongereza nabo batahuye imodoka zabo ziza mu bihugu byabo ndetse izi modoka ziba zigenda zineka umuntu
zitwaye kandi abashinwa bari barazikoze baziha abategetsi buburu bategetsi b'Ubwongereza kuko nibo bashakaga cyane kuneka yaba ari amagambo baba ari kuvuga cyangwa se ibindi umushinwa we nibyo yashakaga cyane ariko ntabwo byamuhiriye kuko byahise bimenyekana Abongereza bahita barabibona izi modoka zabo zose baca itegeko zo kuzongera kuzitwariramo abayobozi ndetse n'abandi bategetsi bo mu Bwongereza kuko bari bamaze kuzisangamo sisitemu ineka muri zo ngayo nguko rero reka twikute tujye mu yandi makuru ubwo nabyo murabyumvise n'umwari mubizi mukomeze mube hafi cyane dukomeze tujyane muri aya makuru atari hivumbi wewe umanutse muri uno mugoroba uri kujya imusanze wibuke utahane ikintu uciye muri alimentation ya La Victoire aho ngaho ni kwa Jean Claude imusanze nawe uri kuzamuka uva irubavu ukaba ukagera imusanze muri gare ugerageze uvemo ugura kantu ugatware mu rugo utagende imbokoboko kirazira kirazira n'ubikore rwose ugura ikintu ukijyane mu rugo nibwo uzaba uri umugabo ukwiriye ndetse umugore nawe nakubona ajya avuga ati umugabo wanjye yagiye safari anzanira ikintu nimukajye mwikunda kandi yumva mwagiye turabizi mba mwagiye mukabanza kurya ndetse mukananywa rero uko bimeze kose namwe mujye mwibuka gutahana ikintu cyiza cyane mugende mu kimutwarire murabizi neza ko aribyo bihita bishimisha cyane umugore mu rugo reka twihute njye mu yandi makuru witeka aguhezagire